imyambaro myiza itubereye igezweho byaba byiza ikaba ari mishya benshi turayikunda cyane ndetse hari abayitangaho amafaranga menshi kurusha uko wabitekereza 70% by'imyambaro yambarwa ku mugabane w'Uburayi na hano muri Afrika iba yarakorewe muri Aziya ntago bitangaje kuko tumaze kumenyera ko uyu munsi uruganda rw'Isaraziya aba nibo bakora umubare munini w'imyambaro mishya ivuye mu ruganda umuntu ashobora kugura agahita yambara yitwa vêtements prêt à porter mu bihugu byinshi bya Afrika ku bantu benshi iby'iyi myenda ntabwo bitureba kuko kugira ngo itugereho ibanza kwambarwa n'abandi bantu cyane cyane ab'Iburayi noneho nyuma natwe umwanya wacu wo kuyambara ukazagera bakayitwoherereza tukayigura tukayambara ari byo twita caguwa ibi twabiganiriyeho nta nubwo ari byo tugiye kugarukaho ahubwo turavuga ku myambaro mishya ivuye mu ruganda prêt à porter bimwe mu bibi by'imyenda yambawe cyangwa se caguwa nuko bitumvikana neza ndetse no kubitekereza ntabwo bitanga ibyishimo kumva ko wambaye umwenda wigeze kugurwa n'undi muntu yakumva wuhaze cyangwa se awushajishije akawuguha ikindi nuko ushobora no gutekereza ko umuntu wagutanze kwambara uwo mwenda ashobora kuba yararwaye indwara runaka nawe ukaba wazandura iyi ni ingingo ihita itwumvisha neza ko imyambaro mishya ari irimo umutekano kuko nta ndwara yatera kuko nyine nta muntu uba warayambaye amahirwe dufite ni uko mu isi hari inganda nyinshi zikora imyenda ku buryo ubu bwandu bwo guhererekanya imyenda tuzabutsinda ariko rero uko warebaga umupira wawe ipantaro cyangwa se ikanzu yawe nshya bishobora guhinduka utekereje cyane ku nzira binyuramo kugira ngo umwambaro ukorwe uzanyure mu nzira unyuramo zose birangira ukugeze ku mubiri mu kwezi kwa 11 mu 2011 raporo y'umuryango mpuzamahanga ushinzwe kurinda ibidukikije Greenpeace yagaragaje ko 2/3 by'imyambaro twambara iba yarakoreshejwe bimwe mu bikorwa by'urwunge rw'ubutabire cyangwa se ibyo bita substance chimique by'uburozi ku buzima bwacu bafashe tumwe mu dutanyu tw'imyenda yakozwe n'inganda n'ibigo bikomeye bayishyira mu byuma biyipima maze bigaragaza ko ibikoze iyo myenda ari uburozi ku mibiri yacu ku buryo imwe ikozwe mu burozi bushobora no gutera ubugumba iyi raporo igaragaza ko iby'iyo myenda ikozwemo cyane cyane ibikoreshwa mu kuyiha amabara atari uburozi bwinjira mu ruhu rw'uyambaye gusa ahubwo rimwe na rimwe binagera no mu masahane y'ibyo turya ikindi cyagaragajwe muri iyi raporo ni uko ubuzima bw'abakora iyi myenda ni ukuvuga abakozi b'inganda cyangwa se ibigo bicuruza imyenda mishya nabwo atari bwiza cyane kuko uburenganzira bwemererwa abantu muri rusange bo ntabwo bubageraho mu bihugu bizwiho kugira inganda nyinshi zikora imyenda muri Aziya nko muri Bangladesh uyu munsi ntabwo bitangaje kuba ipantaro wambara yaba yarakozwe n'umwana w'imyaka 12 nitwa Ismail Mwanafunzi raporo ya Greenpeace yose uko yakabaye ivuga kuri iyi ngingo yitwa substance toxique dans les textiles ushobora kuyishaka ukayisoma uko yakabaye muri mwe hashobora kuba hari uwigeze kugura umwenda mushya yawambara akarwara ibihera umubiri wose cyangwa se ukaba wagira umwenda wambara ukakurya nk'aho urimo ibintu bihanda bishobora kuba ibyitwa allergie ariko kwivumbagatanya k'utunyangingo tw'umubiri kuko twahuye n'ibikorwa by'ubutabire tutamenyereye ibyo bikorwa cyangwa se urwunge rw'ibikorwa by'ubutabire bishobora kuba mu by'umuntu yariye cyangwa se ibyo yambaye niba hari ibyo ushobora kurya cyangwa se kwambara umubiri wawe ukabyanga ukabikwereka kukubabaza bikakubaho wowe ariko ntibibe ku bandi bisobanuye neza ko hari bimwe mu bikomoka ku butabire bishobora kwangiza umubiri wa buri wese haba mu buryo bw'ako kanya cyangwa se bikakwica gahoro gahoro bimwe muri ibi biri muri imwe mu myenda twambara uyu yitwa Michel Clément afite inkovu nyinshi mu mutwe bitewe n'uko yigeze kugura ingofero muri boutique icuruza imyenda ayambara umunsi umwe ayikuyemo agira umuriro mwinshi ndetse nyuma y'iminsi mike yari yamaze gutakaza 1/2 cy'imisatsi ye iyo ngofero yayikase hagapande kamwe ajya kugapimisha mu bafite ibyuma bishobora gupima ibikoze umwambaro byarantangaje kuba ingofero imwe ishobora kuba ikoze mu bikoresho bingana uku kandi byose by'uburozi harimo arsenic cadmium chromium ntabwo ushobora gutekereza ko haba ibikomoka ku butabire bingana gutya mu kagofero gato umuntu wese n'umwana yakwambara ku mutwe arsenic ni imwe muri aside zikomeye ziba mu isi umwuka wayo ushobora kwangiza ibihaha cyangwa se umwijima ndetse ugabanyiriza umubiri ingufu zo kurema ibyitwa globule blanc utu ni utunyangingo tw'ubudahangarwa umubiri wacu ufite globule blanc nizo zifasha umubiri wacu kugabanya ubwandu ubwo aribwo bwose umubiri wakiriye mu bintu biturutse hanze yawo aside arsenic yari mu ngofero ya Michel
Iyi ngofero kandi yarimo cadmium. Cadmium ni kimwe mu bigize ubutabire cyangwa se elema chimique y'uburozi. Ikoreshwa cyane mu gukora ifumbire cyangwa se imiti yica udukoko. Abantu bafite ibyago byo guhumeka cadmium ni abatuye hafi y'imyanda yo mu nganda, cyane cyane inganda zikora ibyuma. Iyo ihumetse ijya mu maraso, amaraso akayigeza mu mpyiko aribwo itangira kukwangiza. Igira uruhare mu kugabanuka kw'isukari mu mubiri, kwangirika kw'amagufa ndetse ikangiza imyororokere ku buryo ushobora kutabyara. Iyi ikoreshwa muri imwe mu myenda twambara. Ibi byose twabivugaga kuko Michel Clément yaravuze ko ibi byari biri mu bikoze ingofero yamuteye uruhara. Iyi ngofero ye yari yanditseho Made in China, yakorewe mu Bushinwa. Uyu munsi ibigo byinshi bikomeye tuzi bifite amazina y'imyenda kandi bigurisha nka Armani, Zara, Dolce & Gabbana, Chanel, Dior, Fendi, Burberry, Gucci, Louis Vuitton, Prada n'abandi benshi ntabwo ari inganda zikora imyenda, ahubwo ni abacuruzi b'imyenda yitwa aya mazina cyangwa se ifite izi marque. Ariko imyenda yabo bajya kuyikoresha mu nganda zikora imyenda zirunze muri Aziya. Imyenda twambara ikorerwa kure, kure cyane y'aho tuyigura. 70% by'imyenda twambara hano mu isi iba yarakorewe muri Aziya. Ariko se mu buhe buryo? Ni ibiki bavangavanga bigatuma umwambaro ugira ibara runaka? Uburozi bwinshi buba mu myambaro buri mu byo bakoresha bayiha ibara runaka. Hashize imyaka 100, abantu bakoraga imyenda bayihaga amabara runaka bakoresheje ibimera n'indabo zifite amabara runaka, bakazisya iryo rangi bakarisiga ibitambaro bikazakorwamo imyambaro. Uyu munsi twateye imbere cyane. Abakora imyenda bavangavanga ibikomoka ku butabire cyangwa se produits chimiques z'amoko atandukanye, bakadukorera imipira myiza y'icyatsi cyangwa y'umuhondo cyangwa se y'ubururu. Birumvikana ibi bikomoka ku butabire cyangwa se produits chimiques inyinshi n'uburozi bwica cyangwa se bwangiza umubiri. Ari nayo mpamvu umuryango w'ubumwe bw'Uburayi washyizeho itegeko ryiswe REACH. REACH ni ibwirizwa ririho kuva mu 2006 rigaragaza urutonde rw'ibikomoka ku butabire cyangwa se produits chimiques zibarirwa mu 100 z'uburozi ku mubiri w'umuntu zitemewe gukoreshwa mu nganda zidukorera imyambaro. Imyenda yose igurishwa mu muryango w'ibihugu by'Uburayi igomba kuba ntaho yahuriye n'ibi bikoresho cyangwa se produits nubwo yaba yarakorewe muri Aziya. Aha rero niho havukira ikibazo. Ni gute wasaba inganda zo mu Bushinwa gukurikiza amategeko yo mu Burayi? Alain Regade ni umuyobozi w'uruganda rw'imyenda rukorera mu Bufaransa rwitwa Gerbe. Lorsqu'on a des intermédiaires, des grossistes, des distributeurs, etc. Iyo ufite abantu mukorana, baba bakugemurira cyangwa burangurira, nabo bwa buri imwe na rimwe baba atari bo bakoze iyo myenda, baba bashobora kukubeshya ku byo bakoresheje iyo myenda. Ni gute wakurikirana uruganda ruri kure mu Bushinwa urwumvisha ko rwakubeshya? Sosiyete zikomeye mu gucuruza imyenda mu Burayi zose zijya kuyikoresha mu nganda zo muri Aziya. Celio, Promode, Zara, H&M, Gosport, Pimki, Levis, Babu, La Halo Vêtement, Kiabi, bose ni abami b'imyambaro mu Burayi kandi bose bayikoresha muri Aziya. Kuko aribo batanga komande mu ruganda runaka baba bazi neza iby'imyambaro yabo ikozemo, ariko hari n'abatabyitaho kuko bafite marque cyangwa se izina rizwi ko ari imyenda igezweho. Gusa hari umubare munini w'ababeshya. Reba mu bitugu by'ishati wambaye mo imbere ku gapapuro kariho ibyanditseho. Byinshi ni ibikorwa by'ubutabire cyangwa se ibindi bikoresho bidashobora kwangiza umubiri. Urasangaho amagambo nka 60% coton, 40% polyester byonyine. Ntabwo ari kenshi bazakwandikiraho amazina y'amaside bakoresheje mu gutera irangi uwo mwenda wawe. Grégory Lamode ni umufaransa ufite sosiyete cyangwa se marque y'imyenda. Ndamutse mfashe umwenda wanjye nkandikaho ngo mu bururu bw'uyu mwenda harimo 3/4 bya side strike, 5/4 bya sulfate, 128% by'ibyo twakoresheje bitera kanseri. Birumvikana ko ibyo ari bizatera abantu ubwoba bitume duhagarika gukora imyenda. Ariko nitubabwira ko ibyo dukoresha imyenda yacu ari byiza, umwenda wacu wambaye wumva umeze neza, bizatuma umuguzi atagira ikibazo, kandi mu by'ukuri tuba turimo kwica nk'uko ipaki y'isegereti ibigenza. Uyu munsi umurwa mukuru mushya w'isi mu nganda zikora imyenda ni Bangladesh, igihugu cya kabiri kigurisha imyenda myinshi hanze inyuma y'Ubushinwa. Umurwa mukuru Dhaka ufite inganda 5,000 zishyira amarangi mu myenda. Imishahara y'abakora aka kazi iri mu mishahara mito umukozi ufite akazi gahoraho n'amasezerano y'akazi ashobora guhembwa muri iyi si yose. Amayero 30 ku kwezi ni hafi 30,000 by'amafaranga y'u Rwanda.
Hafi buri marke cyangwa se society ikomeye y'imyenda mu Burayi ibifite uruganda ruyikorera imyenda muri Bangladesh. Hano hari inganda zikomeye zizwi zinemera ko arizo zikorera marke runaka nka Levi's, Zara cyangwa se Gucci, imyenda ifite iyo marke nyine. Izi ni inganda nini zikoresha ikoranabuhanga rihanitse zenda kumera nk'izi Burayi. Gusa bitandukanira ku mategeko n'amabwiriza yo gukoresha bimwe mu bikomoka ku butabire bivugwa ko ari uburozi ku mubiri. Igisigaye kumenywa hano ni ukuba amasosiyete akomeye acuruza imyenda mu Burayi akurikirana ngo amenye niba inganda zibakorera imyenda ziyikoresha ibikoresho bitari uburozi. Hano dukoresha ibikomoka ku butabire, ariko ntabwo ari biba byasabwe n'abakiriya bacu bo mu Burayi. Igihe cyose biba bidahenze kandi bikora imyenda myiza, turabikoresha aho byaba bituruka hose. Ni umuyobozi w'uruganda rukora imyenda muri Bangladesh. Ndugo rukora imyenda ya Marc Serio, marque y'Abafaransa igurisha imyenda y'abagabo. Uyu ibyo yabibwiraga abanyamakuru bamubeshye ko ari abashoramari bashaka gukorana n'uruganda rwe. Iyi ni ingingo isobanura ko rya bwirizwa ry'Uburayi ryiswe REACH ritubahirizwa. Ku murwa mukuru Dhaka, produits chimiques cyangwa se ibikomoka ku butabire bakoresha amarangi ajya mu myenda bicuruzwa mu mabutike ari hose mu mujyi. Amafu bakoresha mu guha imyenda ibara runaka wayasanga muri butiki yariyo yose muri Dhaka. Ku rwego mpuzamahanga hari amafu yiswe colorant azoyike, bivugwa ko atera kanseri, atemewe gukoreshwa mu nganda z'imyenda. Muri Dhaka aracuruzwa ku bwinshi. Mu 2014 imyenda ya sosiyete ikomeye cyane mu isi yapimwe na Greenpeace isangwamo mwene ubu bwoko bw'amarangi. Abacuruzi bo muri Bangladesh barangura aya marangi muri Taiwan, muri Malaysia no mu Buhinde. Aya mafu arimo azoyika itemewe arahendutse cyane kurusha itarimo, ari nabyo bituma yo ngayo y'uburozi agurwa cyane. Kugura umwambaro wa Zara, H&M cyangwa se Dolce & Gabbana bisaba kuba ufite amafaranga menshi bitewe n'izina ry'izi sosiyete ndetse n'ubushobozi bwabo yambika. Ariko hagati y'abambariye imyambaro n'abayikora cyangwa se abacuruza ibyikorwamo harimo itandukaniro rikomeye cyane. Iyi ni imikorere n'imikoranire itagaragara cyane, keretse iyo habayeho icyago cyangwa se ikiza. Mu kwezi kwa kane mu 2013 mwabyumvise mu makuru, Rana Plaza, inyubako y'amagorofa 9 yarahirimye mu murwa mukuru wa Bangladesh, Dhaka. Iyi yakoreragamo atelier 5 zashyiraga amarangi mu myenda ya marke zikomeye mu Burayi. Abantu 1,200 nibo bapfiriye muri iyi mpanuka. Amasosiyete cyangwa se amamarke akomeye y'imyenda mu Burayi ntabwo yigeze ahangayikishwa n'iyi mpanuka, kuko yo ahakaza inganda zikomeye zizwi muri Bangladesh, nazo zigahakazi izindi nganda nto cyane zikora iyo myenda, igahabwa inganda nini zahawe akazi na marke zikomeye. Rana Plaza yarimo inganda nto 5 zakoreraga inganda nini, nazo zakoreraga marke zikomeye z'imyenda mu Burayi. Marke zikomeye zakorerwaga imyenda muri Rana Plaza harimo nka Jo Fresh, La Vie en Rose, Simons, Point Zero, zose zo muri Canada. Ibi byose byamenyekanye mu Burayi na Amerika nyuma y'ihirima rya Rana Plaza. Iki gihe inganda zikora imyenda muri Bangladesh nizo zari mu bitangazamakuru. Buri ngingo yose ifite ihuriye n'ikorwa ry'imyenda muri Bangladesh yavuzweho, aribwo abanyaburayi benshi bamenye uburyo imyenda y'igiciro ibahenda ikorwamo. Muri Bangladesh umwana utarakwiza imyaka 16 ntabwo yemerewe guhabwa akazi, ariko iri ni itegeko ryubahirizwa gake. Ibi nabyo byamenyekanye nyuma y'ihirima rya Rana Plaza. Niba mu isi hari ahantu hari imyenda myinshi idahenze, nuko mu isi hari abantu bayikora mu buryo budahenze. Imwe mu ngingo zatumye Bangladesh irusha intambwe ibindi bihugu mu nganda z'imyenda nuko iki gihugu gifite abakozi ba make. Greenpeace ivuga ko inganda z'imyenda muri Bangladesh zikoresha abantu 3,000,000. Abenshi muri aba ni abagore n'abana bari hagati y'imyaka 12 na 14. Umwe muri bo ahembwa 30,000 ku kwezi by'amanyarwanda, 1,000 ku munsi, kandi akaba yakoze amasaha 18 ku munsi. Bakora mu nganda 4,500 zikora imyenda muri Bangladesh. Iyi mikorere niyo yatumye Bangladesh iba igihugu cya kabiri kigurisha imyenda myinshi hanze nyuma y'Ubushinwa. Uburayi bwonyine bugura 60% by'imyenda ikorerwa muri Bangladesh. Mu 2011 Uburayi bwaguze imyenda ya 8 billion z'amayero. Aya Bangladesh yayashyize mu mufuko. Mu 2015 ubwo Bangladesh yabitse 8,860,000,000 z'amayero z'Abanyaburayi. Abakiriya b'imena b'iyi myambaro ni Ubudage, Ubwongereza, Espagne, Ubufaransa.
amafaranga ibihugu biha abanyenganda muri Bangladesh niyo atuma bakoresha abakozi badahenze kandi badasaba byinshi abana n'abagore. Aha muri Bangladesh ngo akazi ko gusiga amarangi cyangwa se guha imyambaro amabara abantu bakuru ntabwo bagakunda. Uyu ayobora uruganda rukora akazi ko guha imyenda amabara muri Bangladesh. C'est parce qu'ici, vous savez, c'est une usine de teinture. Hano ni mu ruganda rwo guha imyambaro amabara. Kandi ako kazi abantu bo kugakora baboneka n'abana gusa. Abantu bakuru ntabwo bashobora kugakora. Ntabwo twababona. Aka ni akazi abantu bakuru badashaka gukora kuko bisaba gukoresha intoki ku bikomoka ku butabire, produits chimiques. Car il faut toucher les produits chimiques avec les mains. Birumvikana cyane kuko kubwira umuntu mukuru ngo akoreshe intoki ze mu bintu atazi ingaruka zabyo ntabwo ari benshi babikwemerera, ariko abana bo babyemera vuba. Uyu wavugaga mu kanya ayobora uruganda rukora imyenda ya marque izwi cyane H&M. Imyenda ifite iyi marque abenshi murayizi, ni igiciro gihanitse ariko ikorwa n'abashonji. Ni iki sosiyete y'imyenda ivuga ku kubikoresha imyenda mu nganda zikoresha abana? Madame Helena Hermerson ashinzwe iterambere rirambye muri sosiyete y'imyenda HM. If that is true, we si se ibyo bintu niba ari byo koko, dukeneye amakuru ahagije kugira ngo tubikurikirane. Byaba ari ibintu bikomeye cyane. Gusa dufite uburyo bwihariye bwo gukora amagenzura tukareba imikorere y'abantu batugemurira imyenda. Tubagira inama kugira ngo bahindure imikorere y'imbere mu nganda zabo. Ibyo bibaye ari byo, byaba bitangaje. Cette situation serait donc très surprenante. Nibyo koko biratangaje, ariko igishishikaje hano n'ukumenya igikorwa n'izi sosiyete z'amazina aremereye nyuma yo kumenya uburyo imyenda yabikorwamo. Wear brown shoes after six. Wear a hat indoors. Wear a short skirt after 40. Wear a short skirt if you're a man. Try too hard. Don't try at all. Dress like a girl. Dress like a man. Dress like a teen. Stand out. Blend in. Mix prints. Mix pink and red. Show your panty line. Go commando. Cover up. Show it all. Be trashy. Be neat. Wear pink. Wear blue. Wear yellow if you're blonde. Wear red if you're a redhead. Wear socks and sandals. Look fake. Look chic. Look shake. Be a princess. Be boring. Take a stand. Be uniform. Be liberated. Be old. Be new. Uwo mugabo arimo aramamaza HM. Imyambaro myiza cyane. Bakugurisha umwambaro ukubereye kandi ukunogeye uko ikirere cyaba gisa kose. Ku rubuga rwabo rwa internet hari ifoto y'umugore ufite ikirahuri cy'amazi y'urubogobogo. Ayo mazi ngo nayo yari amaze gukoreshwa mu ruganda. Yari yakoreshejwe ariko akiri urubogobogo kuko bafite uburyo bwo gutunganya amazi bakoresheje bakayasubiza mu migezi ari urubogobogo kugira ngo barengere ibidukikije. Nusura imbuga za internet z'amasosiyete cyangwa se marke z'imyenda zizwi mu isi uzasangaho ubutumwa nk'ubu. Gusa ubutumwa buri kuri izi mbuga za internet aho butandukanira n'ibikorwa byo muri izi nganda nuko amazi yamaze gukoreshwa yoherezwa mu migezi yatabara urubogobogo nk'ayo muri aya mafoto abafite ibara ry'imyenda yasigiwe irangi muri urwo ruganda. Ishyirahamwe mpuzamahanga rishinzwe kurengera imigezi mu isi ryitwa River Keeper rivuga ko amazi y'umugezi unyura rwagati mu murwa mukuru Dakar arimo ibikomoka ku byuma byaba ibigaragara cyangwa se bitagaragara bizwi nka metaux lourds bikubye inshuro 50,000 ingano y'ubu burozi bushobora kwihanganirwa mu mazi akoreshwa n'ibinyabuzima. Amamiliyoni y'Abanyabangladesh boga aya mazi bakayuhira amatungo bakanayafurisha. Igisigaje kumenyekana ni ingaruka z'ibi byose. Imyenda yacu yabituma hari abantu barwaye indwara zikomeye mu isi. Tamil Nadu mu majyepfo y'Ubuhinde. Hano amasosiyete akomeye acuruza imyambaro yageze mu myaka 30 ishize mbere ya Bangladesh. Muri aka gace ubwandu buterwa n'inganda ni insanganyamatsiko iganirwaho kenshi aho wakandagira hose. Ingingo irebanisha ijisho ritari ryiza inganda z'imyenda n'abaturage. Shan Mugan ni umwe muri aba
Muri aka gace inganda zikora imyenda zahakoze urugomero rw'amazi ruvomwa amazi ajya gukoreshwa mu nganda zishyira amabara mu myenda. Kuva rwakubakwa imigezi yose muri aka gace yaranduye. Ubushakashatsi buvuga ko aya mazi arimo sodium iri ku rugero rwo guhangayikisha. Il n'y a pas si longtemps, nta gihe kinini gishize amazi yari meza hano. Twayavomaga mu migezi tukayakoresha byose. Nta bikomoka ku butabire byarimo. Mu 2013, Sean Mugane n'abandi baturage 30,000 batuye Tamil Nadu bareze inganda zikora imyenda muri aka gace kuba zaranduje ubutaka bwabo, uyu munsi bukaba butakera kubera uburozi busukwamo. Izi nganda zahaye indishyi abahinzi 500, byagaragaye koko ko ubutaka bwabo bwangijwe n'ibikomoka ku butabire bituruka mu nganda, uyu munsi bakaba batakeza. Muri aka gace kuva mu myaka mike ishize ingano y'abarwaye kanseri yariyongereye. Ubushakashatsi butigeze bwemezwa na leta buvuga ko ikigero cya kanseri cyazamutseho 40%. Ibitaro bisuzuma bikanavura kanseri muri aka gace kuva byatangira mu myaka 5 ishize bihora byuzuye abarwayi, ku buryo n'icyumba Dr. Veravane ubiyobora abikamo amadosiye y'abarwayi cyamaze kuzura dosiye z'abivuza. Kuva mu myaka 5 bamaze gusuzuma no gukurikirana abarwayi ba kanseri 70,000 mu gace kamwe. Benshi mu barwayi dufite ni abahinzi cyangwa abakora mu nganda z'imyenda, bose bafashwe na kanseri. Kanseri benshi barwaye ni iy'uruhago n'impyiko. Abari muri ibi bitaro babarirwa muri 60. Mu Buhinde raporo z'ubushakashatsi zirenga 3 zihuza inganda zishyira amabara mu myenda n'ibibazo by'ubuzima by'abazituriye: kanseri, ubugumba no gukuramo inda. Gusa ubu ni ubushakashatsi bukorwa n'abashakashatsi ku giti cyabo bakabutangaza, ariko nta rwego rwa leta cyangwa se ikigo mpuzamahanga na kimwe cyabwemeje. Ikirebana n'inganda z'imyenda mu Buhinde icyo ari cyo cyose ntabwo kivugwa nabi mu buryo bweruye. Niba bikoreshwa imyenda bitera uburwayi bwose, bivuze ko imyenda twambara imwe n'imwe bikiriho ubwo burozi. Ahitwa Angoulême mu Bufaransa, Madame Aurélie yamaze imyaka 4 acuruza imyenda mishya muri boutique y'imyenda ya marque izwi cyane. Kamwe mu kazi ke kari ugukura imyenda mu makarito yajemo akayimanika muri boutique. Uko yafunguraga amakarito y'imyenda mishya, umubiri we wagiraga impinduka atigeze abona mbere. Alors au départ ça commençait à me brûler, à me chauffer. Mbere byatangiye numva nshya mu mubiri, nkumva ndashyushye cyane, nkishima cyane. Hanyuma nkazana ibiheri ku mubiri wose. Inshuro nyinshi umukoresha wanjye yahitaga nsaba kuva mu kazi nkataha. Mon directeur de magasin me faisait rentrer chez moi. Yaje kubaza umukoresha we amaproduits chimiques cyangwa se ibikomoka ku butabire bikoreshwa imyenda bacuruza, ariko umukoresha ntiyabimubwira. Gusa muganga we ni we wamubwiye ko umubiri we ufitanye ibibazo na chrome, igikomoka ku butabire bakoresha mu gufatisha irangi mu mwenda ku buryo n'uwufuruta azajya uvamo irangi. Uyu munsi ku rwego mpuzamahanga hari ibiganiro birimo kwiga ku ngingo yo kuba chrome yahagarikwa gushyirwa mu myambaro. Usibye chrome ishyirwa mu irangi riterwa imyenda yacu, no mu makonteneri imyenda itwarwamo hashyirwamo amagaze agabanya ubukonje bwo mu nyanja ku buryo imyenda itangirika. Kugeza uyu munsi hamaze gukorwa ubushakashatsi buke ku buzima bw'abakozi bakora mu nganda z'imyenda. Ku nshuro ya mbere mu 2014 ubushakashatsi bwakozwe n'umuryango mpuzamahanga urengera abakozi Force Ouvrière bwagaragaje ko 1/2 cy'abakozi 340 bakora mu nganda z'imyenda mu Burayi bafite ibimenyetso by'uburwayi bukomoka ku magaze yifashishwa mu gukora imyambaro. Kwangirika kw'amaso yabo akabarya kenshi, kuzana ibiheri ku mubiri, kubabara mu mazuru no mu muhogo, umunaniro udashira no kubabara umutwe. Ikigo cy'Ubufaransa kigenzura inganda zikora imyenda IFTH mu 2015 cyapimye ubuziranenge bw'imyenda ikorerwa muri Aziya, maze yose basanga irimo ikitwa nonylphenol. Nonylphenol nuyishaka kuri internete baraza kukubwira ko ari molecule cyangwa se urwunge rw'ibikomoka ku butabire, uyu munsi bikoreshwa mu kuvangavanga amabara ari buterwe mu myenda. Ubushakashatsi bwinshi bwagaragaje ko nonylphenol ari cy'abanyabutabire bita perturbateur endocrinien, ishobora kwangiza urwungano rw'imisemburo y'uburumbuke niyo yaba iri ku kigero gike. Ibyavuye mu bushakashatsi bwa IFTH ni uko 56% by'imyambaro yose ikorerwa mu Bushinwa ibirimo nonylphenol
imwe muri imyambaro ibirimo nonylphenol ku rwego rwaho ikiro cy'imyenda ushobora kugisangamo amagara 1830 ya nonylphenol. Ibi bikwiye kuduhangayikisha. Iyi nonylphenol yaba izadutera ibibazo by'uburumbuke n'imyororokere. Professeur Charles Sultan ni umuganga ukurikirana ibyerekeye imisemburo mu bitaro bya kaminuza by'ahitwa Montpellier mu Bufaransa. N'oublions pas que ces t-shirts vont être portés pendant des jours. Nitwibagirwe ko imipira yacu tuyambara mu mezi menshi cyangwa mu myaka myinshi. Kandi kuba zimwe muri fenol zikururwa n'uruhu bikwiye gutuma habaho impungenge z'ingaruka z'igihe kirekire. De se préoccuper sur ce risque à long terme. Ni ingaruka z'igihe kirekire kuko usibye kuba atari ibintu bihita biturwaza. Niyo umesha umwenda urimo nonylphenol ivamo ikajya mu mazi umena mu butaka ikabibonye inzira iyigeza mu bihingwa. Ubushakashatsi bwakorewe muri Suède mu myaka ibiri ishize bwagaragaje ko 80% by'imboga ziribwa mu Burayi ziba zanduye kandi zarandujwe n'ubutaka zahinzwemo. Uko niko uburozi bushobora kuva mu myambaro twambara ukajya mu isahani turiraho. Ikidashimishije cyane muri ibi ni uko uyu munsi inganda z'imyenda zigifite uburenganzira bwo gukoresha nonylphenol. Umuryango mpuzamahanga ushinzwe kurinda ibidukikije Greenpeace uvuga ko ikibazo cy'inganda zikora imyenda zanduza ibidukikije kuko zikoresha ibikoresho by'uburozi gikomeye cyane mu bihugu nk'Ubushinwa, aho kimwe cya kabiri cy'amazi yose yo mu Bushinwa atari amazi meza yo kunyobwa, kandi 64% by'amasoko yo mu butaka yo mu Bushinwa bikaba birimo amazi yanduye. Abantu 57% mu batuye isi bose bambikwa n'Ubushinwa. 10% by'amazi yanduye yakoreshejwe mu nganda yo mu isi yose ni amazi aturuka mu Bushinwa. Igihugu gikurikiraho ni Indonesia kuko 34% by'amazi yose yo muri iki gihugu ntabwo ari ayo kunyobwa kuko aranduye cyane. Mexique kimwe mu bihugu bikora ama jeans menshi yo mu isi, 70% by'amazi yaho ntanyobwa nako aranyobwa ariko ntabakwiye kunyobwa. Kubera iyi mpamvu mu 2011 Greenpeace yatangije gahunda yise Detox. Detox cyangwa se detoxication ni gahunda yo kugaragaza marke z'imyambaro cyangwa se sosiyete z'imyambaro ikunzwe mu isi ndetse n'inganda zikora imyambaro zigira uruhare mu kwanduza imigezi no kwangiza ibidukikije. Ubu bukangurambaga bwanabyaye umusaruro kuko uyu munsi sosiyete cyangwa se marke z'imyenda 19 zikomeye mu isi zamaze kwinjira muri iyi gahunda zemera ko zigiye noneho kugira uruhare mu kurwanya iyanduzwa ry'amazi tunywa no gukoresha imyuka n'ibikomoka ku butabire bigira ingaruka ku buzima bwacu. Aya masosiyete ni Nike, Adidas, Puma, H&M, MAS, CEA, Li-Ning, Zara, Mango, Esprit, Levi's, Uniqlo, Benetton, Victoria's Secret, G-Starro, Valentino, Coop, Canepa, Burberry na Primark. Gusa kuva gahunda yatangira hashize imyaka 5 nta bundi bushakashatsi burakorwa ngo bugaragaze niba koko uyu munsi abantu baryamisha imisaya yombi bizeye ko imyenda bambara ikorwa mu buryo bwa ntamakemwa. Ninansoreje iki kiganiro